Cyangwa ngubwire ngo burya icyo wakora cyose intebe yawe nawe wayisangamo abantu 100 bayicayemo bose, iyo ari iyawe babandi barahaguruka wowe ukicara. Erega nta muntu ujya upfa kwicara ku ntebe atayivunikiye, nta n'umuntu ujya ufata umwanya wo kujya gukora ikintu atigeze yiga. Nta n'umunsi n'umwe mu byo uzakora byose, mu byo uzagerageza gufata ukavuga ngo njyewe nzicara mbasubize kandi mvuge ukuri kose, kuko njyewe Gilbert nta kibazo mfite, ndi muzima. Nta n'ikibazo mu muryango wanjye dufite, turi bazima twese, turagenda, turi mu bantu babasha guhanduringa ubuzima bwose barimo. Rero ngira ngo mbwire abanyarwanda bari abantu barimo baragenda bahamagara bababwira ngo mfite ikibazo, nta kibazo mfite habe na gitoya, nta n'uburwayi mfite namba. Banyarwandakazi, nongeye kugaruka hano kuri kamera za Gilbert TV. Narinje kubabwira ibintu mumaze imitsi mubona ku mbuga nkoranyambaga, inkuru zigiye zitandukanye, benshi cyane bagenda banyandikaho, ariko cyane cyane ikintu gitumye nicara hano kuri kamera ni inkuru imwe nshaka kuba navugaho ku muntu urimo uragenda anyiyitirira, dore yuko hari n'abantu bamwe na bamwe batangiye kugenda bamamagara kuri telefone, arimo aragenda abashushanya babwira ngo ni njyewe Gilbert TV, akitwaza icyo ndicyo, yarangiza agashaka gusikama abantu. Mboneyeho kubwira umuntu wese uzahamagarwa na nimero itari yanjye, nimero yanjye musanzwe muyizi mwese, nimero itari yanjye ntihakagire umuntu guhamagara ngo akubwire ngo ni Gilbert. Gilbert nta kibazo nagize habe na gitoya, sindwaye, nta n'urwara rwanjye rwakomeretse, ahubwo ndi umuzima. Gusa hari ikintu nje kubabwira uyu munsi n'aka kanya, ndagira ngo nangarize uyu muntu urimo uragenda unyitira. Gusa mboneho no kubwira abantu, murajya kuri YouTube muragasangaho n'agacano kakirimo karazamuka gafite subscribe 300, mukarebe karimo karagenda gakora ibikorwa bigiye bitandukanye, karimo karafata ama video y'amakwe, akaba ariho gashyiraho kugira ngo urasacinga Gilbert TV ahite amubona. Ndagira ngo mbabwire ngo Gilbert TV ni ya channel yacu tumenyereye, kandi nanjye ndi muzima. Nongera kugaruka kuri uyu muntu 215, mugarutseho ku nshuro ya kabiri, aho arimo aragenda akora ibikorwa bigiye bitandukanye kugira ngo abashe kwica izina rya Gilbert TV. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo bantu twatangiranye, bantu tumaranye igihe kinini cyane dukorana kuri uyu muyoboro wa YouTube, ndagira ngo mbabwire ngo njyewe nta kibazo mfite habe na gatoya, nta n'ikintu kigeze gihinduka kuri njye, kuko ndacyari muzima. Nje kwihaniza abantu babiri, nje kubwira uriya muntu ugenda unyandikaho inkuru zigiye zitandukanye. Mbere yabanje kunyandikaho yuko napfuye, ibyo bivaho, anyandikaho yuko nagiye muri Illuminati, anankura n'agakarita ka fake kugira ngo bigaragaze yuko nagiye muri Illuminati. Ariko si ibyo gusa, ntabwo yigeze anyurwa kuko nigeze musubiza. Uyu munsi nje kumusubiza cizamanga, bitewe nuko noneho bamaje kuba benshi cyane barimo baragenda banyitira, aho batangiye gufungura n'ama YouTube channel banyiyitirira, buvuga ngo ndarwaye, mfite ikibazo. Nta kibazo mfite, kuko maje kubibona neza. Iyo umuntu ari mu nzira zo kuba yatera imbere, nagaburi bimuca intege, na nubwo. Gusa hari ikintu kimwe njyanekereza kandi nkanakigiraho, iyo umuntu ari mu nzira zo gutera imbere, aba ari nk'ikintu arimo arakora kiba kidashoboka. Gusa hari ikintu kimwe nshaka kugira ngo mvuge kano kanya,
mu gihe uzaba urimo urakora ikintu ukabona niwe wenyine urimo uragikora, uzamenye ko cya kintu utazanakigeza ku musozo. Ariko mu gihe uzaba ufite platform n'abandi bayifite murimo murahangana, hari igihe ushobora kwirukanka kuri wa muntu bikarangira utamufashe, ariko bikarangira target yawe uyigezeho. Erekana cyangwa ubwire ngo witinda ku muntu, nubwo ngiye njya ninda ku bantu bagenda bansebya banyiyitira, gusa ikintu kinyicaze kuri kamera ubu nona nukugira ngo mbabwire ngo channel yanjye ni ya yindi iri mu 2000, na channel mfite yindi ya kabiri, oya channel niri ya yonyine mfite, kandi mbonero no kuba nasubiza nuri ya muntu. Ngira ngo mubaze ikibazo, ese kuki yumva yuko ari nge Gilbert yakandikaho? Ese kuki yumva yuko nta yindi ntero uretse ngewe gusa? Erega kuburi muramvuga ndimo ndabigaya tu, kuko iyi wasanga ari inzira Imana irimo iramfukurira kugira ngo mbashe kuba natera imbere kuruta ubu ngubu ko meze. Gusa ndagira ngo ngubwire ngo burya icyo wakora cyose, intebe yawe nawe wayisangamo abantu 100 bayicayemo bose, iyo ari yawe babandi barahaguruka wowe ukicara. Erega nta muntu ujya upfa kwicara ku ntebe atayivunikiye, nta n'umuntu ujya ufata umwanya wo kujya gukora ikintu atigeze yiga. Nta n'umunsi n'umwe mu byo uzakora byose, mu byo uzagerageza gufata ukavuga ngo njyewe nzicara mbasubize kandi mvuge ukuri kose, kuko njyewe Gilbert nta kibazo mfite, ndi muzima. Nta n'ikibazo mu muryango wanjye dufite, turi bazima twese, turagenda, turi mu bantu babasha guhanduringa ubuzima bwose barimo. Rero ngira ngo mbwire abanyarwanda bari abantu barimo baragenda bahamagara bababwira ngo mfite ikibazo, nta kibazo mfite habe na gitoya, nta n'uburwayi mfite namba. Ahubwo ngira ngo mbwire abantu bere kwita ku nkuru barimo baragenda bamvugaho, bere kwita no kuba ari kubahamagara babagenda babaca intege yuko ibyo barimo atari byo. Ndagira mbabwire ngo mukande subscribe kuri Gilbert TV, mukomeze mwiyongere, twubake umuryango ukomeye kuruta uko abana b'abantu babishaka. Njye mwari muri kubana Bidufite Imana Gilbert.